So guys, niwo muhungu wanyu Bosco Kirundo. Njye nigeze kuba mu gipangu ndi umupangayi. Noneho bose, landlord, yakundaga gufata isafari akagenda agiye gushakisha tu, yamaraga igihe kinini. Noneho iyo yabaga yagiye, umugore we yasigaranaga umusha mu gipangu. We wanamuvugisha ngo "Mwaramutse," kandi ukabona nyine ntabwo yishimye. Akadukasa ku mazi, wana tukagera iyo tujya kuvoma ku mugezi kandi amazi ahari twaremeranyije. None twebwe ati "So reka tureke gushwana, wenda ntituzi ibyamubabaje." Landlord yajya, tukabona umugore yahindutse, yishimye, afite umutima mwiza, uwo baganiye wese ukabona bari guseka. Noneho umunsi umwe landlord yaragiye, amara ukwezi hanze nyine ataza mu rugo tu. Noneho ndangije, sister wanjye aza kunsura. Sister aje kunsura, wa mugore ducakirana hehe? Ku gipangu ndi kwinjira. Arangije aravuga ngo "Uzanye indaya," ngo "indaya mu gipangu cyanjye."